Ariko man, njyewe ibintu byo kuba mu mujyi rwose, ibintu byo kuba mu mashyamba rwose birandambiye. Njye nzajya kwibera mu mujyi mbata. Ese mama, ko numva ngo ushaka kujya mu mujyi, hari nta n'itike ufite, uzagenda kujya kandi nta tike ufite? Keretse nitujya gufata imisure nk'ibiro 10, tukazaza duhereza abaturage bakuduha amafaranga bakarisha ubugari. Ariko da, nanjye mu ishyamba nayo marambiwe rwose. Reka tubone wenda urugero, tugiye kuzajya dufata imisura, tujye kuyigurisha, none turangiza tubone amafaranga duhita tujya. Ariko kugira ngo tutazabona amafaranga yo gupfusha ubusa, ayo gutega ntabwo tuzayabura, ariko twebwe tuzaguramo ibikamyo, ibidipine, amasuzuki, duhita tugenda. Ako gatekerezo niko. Niko rwose. Nitugerayo rero tuzabaho gute? Mwabyumvishe mwa bana mwe? Namwe mushyire ubwenge kujya mujye mujya gusyaga injyamane, amateleviziyo y'abakire mujye muyahura, ibipangu by'abakire, kamera mujye muzikuraho mwibe. None Ahubwo tugera nitugera mu mujyi, njye mfite agatekerezo ukuntu twabigenza. Nta kuntu se twazajya duteka uturaha tukirira? Utura, ariko nacyo ikindi ni iki, nicyo ni ikindi gito. Ariko man, njyewe rwose ni ukuzatubona ibiceri tukajya kuwushakisha, tukigura tiner, urabona ko ishize. Aho ni. Eee, biranze we, biranze, tiner ntayo irimo, yashizemo. Ako mujye mundebera ukuntu mama uri kurwana agapipiri kakatayemo tiner. Zana 100 nawe, uzana iyindi nawe, tujye kugura intuza. Ko tuyimazemo? Ese man, iryo jana turarikora, ni akazi man. 100, uretse ubundi manza nk'iki. Uramwaye muzi ko nari napuritse ahantu udufaranga, dore ngutu tujye kugura. Ariko man, muhaguruke man, muze tugende. Ariko man, Turayima tiner sha. Tiner turayinyweye, tiner turayinyweye.